Niko, urabona bimeze ute we muri kuri kamera yawe? Je ndi kubona ari ibintu byiza cyane ahubwo se ego. Siko ntari nzi ko ndi cyiza gutyo de. Nibyo. Ufite amenyo meza cyakora byose ukubeshye. Imana umva. Nanye byandenze. Ahubwo arahirwa umuntu ufite. Wowe se kuri kubireba? Niko bimeze rwose arahirwa umuntu ugufite. Hanyuma ubwo se tuvuge ko uko usa ku maso no ku mutima wenda tuvuge ko ari heza hepfo se icyo watubwira kiba kimeze gite ni ukuvuga ngo okay uko nsa mu maso no ku mutima niko meze hari hasi ho ni agahebuzo kuko hariya ni mu gikari abayo konti zigama kuri WhatsApp tujye tuvuga ngo tuze mu gikari ubwo se nje mu gikari cyo wakwemera mu gikari nyine nutsanga mu gikari ndi kuri WhatsApp tuzavugana mu gikari ubwo bizasaba kuzaca nyine uzanyura munsi y'urugo nutsanga mu gikari ukagira amahirwe ukahansanga nzakwakira nkubeshye oya ndavuga mu gikari aho hepfo nyine hariya hepfo hariya hari ahantu rero wa mugabo we aya hoye ahantu nahafatiye icya burundu mfite ingwate yawe ariko ushobora kubona nyara rero egoko urere ko se cyangwa niba nta n'ibanga arimo se wanyibwiriye shaka rwose ntabwo ndi mu kagatare ngewe ntabwo ndi mu kagatare ariko nyine ihangane nyine ese muri rusange uranyara cyane cyane binakomeye nibyo ubuse ubu ngo usabye ngo nkunyaze wakwemera yeee ntabwo byakunda have bidatuma kanihamagarira umugabo wanjye ahubwo dawe uretse kumuhamagara ngiye guca mu gikari uretse kumuhamagara nyine tumwe tuganire ubu nkubwiye ngo nkunyaze ntabwo wakwemera oya ntabwo byakunda bisaba gutwara ikizi ntabwo byakunda kubera ko ibiga nawe rero wabubaye nkandi si ubundi ko numva yawe igihe hese wa mugabo umugabo ungana gutyo nta mugore afite ngewe se oya umugore nawe pe ndacyari umusore ubu ngubu nta na shere ugira ishere ntawe naragukunze ahubwo ego urihangana rero ko buriya ntabwo byakunda cyokora niba ushaka kumbaza nk'ikintu byagusaba kugira ngo uzabone umugore nkanjye nabikubwira ariko kumbwira ngo uransaba ngo ibindi oya ubu se umpaye rimwe naba nkimaze ariko noneho pe ntabwo waba ukimaze ntawe cyaba kinagiye ariko ego ubuse umugabo wanjye aramutse aje agashyiramo akumva hagezemo iyindi namubwira ngo iki ubwo se abwirwa ni iki ego koma erega uzi yuko umugabo ahantu yasize anyuze uvuga ngo we asiga abizi iyo aje agashyiramo akumva cyabaye nk'ibase nyine aravuga ati ye mada ubu nonaha fata varize yawe ubu tuvugane bivuze ko umugabo wawe abazi aho yasizagirije ubushize abahazi cyane rwose mana nyagasenye idebe ryashizemo amavuta uzi ukuntu rivuga ni nk'ikigunguru kirasakuza kigasakuza ubwo narohereza kumva kiri kubomborana kumva habe no kugira ngo ageze no kundi bakumva reka da haje undi muntu nyine asiga ukoze umubyizi babarira cyane rero wa mugabo we da sigiye kugira gusubira kwa mama kandi ndacyamukunze ati none se wazanyigishije uko nzayambikora n'ishaka uwanjye basi nzakwigisha ariko nzakwigisha nkoresheje uyu munwa ntabwo nzakwigisha ngo tujyane ngo hanyuma nyine njye ngira oya uzaza n'uwo muntu mbe bigishe muri babiri nibyo none se ahubwo
abantu kiri rwose amugabo rero ikomeza no kunaka oya wembwira wembwira bisaba iki umperiwe gusa bisaba iki umva nkubwire cyokora isobizi ko muri iminsi gihe hari amafaranga ubaye ufite byibura nka miliyoni nk'ebyiri naho umiriza nka wandi twagiye uzi ukuntu nabigenza nabwo namira nk'umuntu uri kureba kisi burawuni mbese kubera ko ubwo ibyo bintu n'ubwa mbere naba mbikoze ariko kubera nyine miliyoni ebyiri ko hari ikibanza cyose nyine urumva umugabo wanjye nawe yazaza yakumva byaragenze gutyo nkamukaraga nkamwanishiri wari uzi nakuguriye inkweto nkugurira ikoti ni na ziriya ntebe ninjye waziguze none se ubwo ngo mu gihe nta kintu nandi kugaragaza wenda kumva ko ari umunaniro naje nko kurwara wenda se ubwo na cyo ubundi cyarwara we bahita bamfata ariko rero niba ukuseka neza amasaro agaseseka niba ari nacyo ariko kimeze ashobora kuburyoshya umukobwa urebere ku munwa wanjye hanyuma ibibazo byose ufite birakemuka wabonye wabonye ubwo rero ibibazo byose wari ufite maze abantu benshi baravuga wego ku mumada ufite igituba cyiza kandi bakibonye ku munwa kiba cyanditseho ikigaragara gufite icyiza pe iryo ni ibanga ryanjye nyine na sheri wanjye none se umugabo wawe wajya bikubwira ko ufite igituba cyiza cyane bikomeye aba agomba kunshima rega none se yashima nde ari njye mugore buriya ajya akirungura kangahe mu kwezi kangahe se ubwo nabibara niyo wambaze iri mu cyumweru kimwe ntabwo nabibara ngo mbishobore kuko mugore mwiza rega keza kubera kaba kigura igihe cyose ahindukire yegeye yumva agikeneye nanjye mpita mukenera nk'umwanishiri akira ubu tuvuge ko nta wundi muntu wa hano na rimwe ntawe rwose pe iyo wateka ibere gashya ariko ko waganiriye n'abantu benshi buriya abagabo bamaze kugutereta ni nk'abangahe abatereta bo barenze n'igihumbi si wowe hari umuntu nigeze nkihara ntawe keretse wenda kigori duhuye ndi kukirya nakiguha sibyo ariko ikindi cyo ntacyo naguha ariko uramutse unampaye ntacyo byaba binatwaye kubera ko icyasigara cyazasarisha umugabo wawe nshya uzakuba uburenganzira niba biguha niba bugo akakubwira ati genda guhereze nanjye gahita mwatishe rigenda nzaza nkiguhe rwose kubera ko nyine azaba avuze ati nta myaka ijana biryoha bisangiwe ariko njye nta mwanzuro nabona ubwo se umugabo wawe muguriye byeri ntabwo yakwemera kumpaho nka rimera byeri ntabwo yabyemera keretse umuguriye se ubu wamuguriye iki ariko reka ikanguye nimero y'umwanzu mubaze kwanda sibyo mubaze icyo akunda apana izo byeri ariko nawe uzahita wemera njyewe nanjye nyine muzampa akantu mbese uzagurira umugabo wenyine gusa ubwo se abagabo b'abandi biri uri gushyukisha kuri televiziyo ubuze ikibazo abo bagabo nyine bagomba kujya kureba abagore babo cyangwa abasore bakareba muri iyi minsi bavuga ngo abana babo bakajya kureba ba bana batoto batoya ko ndabizi nyine arabareba runo rukobwa rwicaye hano bagahura bati noneho umuntu agira mukobwa umuntu uzamfatisha azaza mbwira ati ewa ndakuzi uzi kuri iyi si n'ahantu ndi sureba hano hantu nicaye nta n'umuntu uzi ahantu ndi umuntu ubu tuvuga none uramenye ahantu nicaye aze nyimuhereze ko ngiye ndi kukureba se ko mpari ko ndakubonye uzi wowe kuba uri kundeba ntacyo bitwaye iki se ariko wowe ntabwo urimo mu bantu ndi kuvuga urakoze cyane urabashyukishije cyakora rwose uri umugore mubi pe oya ntabwo ndi umugore mubi ahubwo iki kiganiro bijye biba byiza banacyumve bari ahantu batuje sibyo
no nyine baganire nkuko natwe turimo kuganira hanyuma nyine birangire icyumba bagiye kugifungura aha reka nigendere ntaza kuba nk'abare bagaba bari kureba kuri televiziyo ugasanga nabo babaye ugasanga mu mafoto barabyimbye uramuke bye bye kanigendere nuko kwimana wakoze cyane uri mubi cyane uri mubi bye bye genda kandi ni byiza cyane nawe ujye witabira guhora kuri bushake BTV ujye usura kenshi kugira ngo tuganire hari ikibazo sawa nta kibazo uramuke sawa murakoze cyane